amazina yanjye yitwa Kimana Kelly. Kubibona mu kwinjira turabanza tukaraba intoki tugatupima. Icyo nashishikariza ni ugukaraba intoki inshuro nyinshi cyane. Gukaraba inshuro nyinshi cyane intoki byangombwa nyuma y'iminota 50 amasegonda 50 ariko uva gukaraba ukanagura neza ugasubira mu ishuri muri karasi. Gusohotse muri karasi ukongera gukaraba ukongera gusubira muri karasi. Urumva ku kigendanye no kwirinda covid cya mbere ni ukumubiriza abana. Ngira ngo winjiye wabonye ahantu hari ibyapa cyangwa se amatangazo agaragaza uburyo umuntu winjira mu kigo agomba kwitwara. Ugeze no mu kigo hagati hari ahandi bigiye biba biri, buriya no mu mashuri abana barabifite. Rero ntibinagombera amabwiriza ahambaye cyane ku byo kwirinda covid. Abantu barabyumvise, amezi 7 abana bicaye muhira, amezi 7 abarimu bicaye muhira, kubabwira ngo niduhura utambaye agapfukamunwa nzaguhana, niduhura uguhoberana tuzaguhana. Ibyo rwose buri muntu wese arabyumva. Icyo akoze hageze ubirengaho twamushyira mu ruhame, tukamugira inama, tukamubwira ko yakosheje. Nk'uko mubizi, twatangiye amashuri ibyiciro bya mbere, byari ngombwa yuko tugera ku mashuri amwe n'amwe kugira ngo turebe koko niba abana baje batangiye gute, bimeze gute kuri ayo mashuri. Ni muri urwo rwego rero twazindukiye hano kugira ngo turebe ko amasomo yatangiye. Musanze bimeze bite? Muri rusange bimeze neza. Nahoze mbwira abana ntise ko mukonje, niba ari ukubera hari mu gitondo cyangwa bataramenyera ibyo kwiga kubera igihe kinini, ariko muri rusange bimeze neza. Hari biba byemezo byafatiwe REB nyakubahwa minisita bijyanye n'abarimu, ubu ngubu fete y'abarimu imeze ite, yagiye gukurikiraho iki? Murakoze. Ngira ngo biriya byabaye nta gitangaza kirimo, ni muri gahunda yo kubaza abayobozi ibyo bakora. Kandi iyo umuyobozi atumije inshingano umukuriye agira icyemezo afata, ariko ntabwo bihagarika akazi kagombaga gukorwa. N'ubundi hagiyeho itsinda rigomba gukemura kiriya kibazo cy'abarimu ku buryo bitarenze iki cyumweru abarimu baba bageze mu myanya yabo. Honorable Minister, hari ikibazo kindi cyagumye kigaragara, bavuga yuko set education inspectors batakiri abakozi ba MINEDIC ahubwo ari abakozi b'akarere cyangwa se bakaba abakozi ba BGTF, ugasanga bari muri mining, ugasanga bari mu masoko, ntibacunge n'abana bajya leta ku ishuri cyangwa se badashyika mu rugo. Icyo kibazo murakivuga hirya? Ubundi bariya tugira abitwa ba inspectors b'abakozi ba MINEDIC, hakaba n'abandi bakozi b'uturere bashinzwe uburezi, kugira ngo wenda nawe ngaho muri komisi hari ab'uturere, hakaba nawe mu mirenge. Byose buriya n'ubufatanye n'izindi nzego. Twakiganiriyeho na Minalo ndetse no mu iri fungura ry'amashuri, babigizemo uruhare rugaragara. Turi kureba uburyo bajya baripotinga ku nzego zombi, Minaloke na MINEDIC, kugira ngo tumenye ko koko bari gukora inshingano zabo nk'abashinzwe uburezi. Cyane cyane muri ibi bihe bidasanzwe turabakeneye cyane, kuko twebwe turi hano kuri central level, ntabwo twazagera ku nzego zose kugira ngo tumenye ikibazo nyamukuru gihari. Bidasanzwe rero muri ibi bihe byo kwirinda covid, ni ngombwa ko bariya bakozi babarizwa mu turere bakora inshingano zabo. Gusa ntituzaterera iyo, kuko n'abo dusanga muri minisiteri muzajya mubabona kenshi bamanutse bagiye gufatanya nabo, kandi twizera ko nibafatanya bizatanga umusaruro. Kuri igitondo cya REB ese ubundi imyanya ikenewe ni ingahe? Byagenze bite? Haraza gukorwa iki? Nakubwiye yuko ndashaka kuvuga byinshi kuri iki kibazo, kubera ko nyine urabona amashuri yatangiye, tugomba kuba dufite abarimu, habayeho gukererwa ni kimwe, abarimu dukeneye bo ni benshi. Buriya bari abarimu 280,000 bagomba gushyirwa mu myanya, kandi dufite icyobo cy'abarimu bageze mu 1920. Byumvikane ko iyo bikorwa mu buryo nyabwo, abarimu bose bari kuba bari babo mu myanya, akaba ari cyo kigiye gukorwa kugira ngo aba ngaba babe bagiye mu myanya mu gihe dutegura n'abandi bagomba kwinjira muri ya myanya isigaye. Byose bigiye gukorwa mu buryo budasanzwe kandi bwihuse. Uburyo budasanzwe ni ubuhe? Uburyo budasanzwe ni ukuvuga ko hagiyeho itsinda rigiye gusesengura ikibazo cyabayemo, none ibibazo byagaragaye bigakemurwa kandi vuba.